byangize na Salimani itume bibaho ibyo twapfaga biraba ibyo dupfa n'ibyo biruta ibyo tupfa dusaba nimbabazi ibyabaye umwe ahinduke n'undahinduke ariko twe nago dushaka guhinduka abagore b'iyi minsi turashaka kwerekana ko turi abantu b'abahatari turashaka kwerekana ko turi abantu beza cyane nshuti yanjye ntago kuba uri mwiza ntago byakubuza kuruha ikindi aba umugore uzi ko umugabo yamuretse kubera we nta makosa afite imana izamushumbusha ariko yewe umugore wandagaje umugabo wawe ukamuvugavuga ukajya kumuvuga ahantu hose ibyo bintu imana izabiguhanira nyibanze ntisinjye mu magambo rero ngiye guhera kuri space ntabwo ndi buze ngiye kugaburamo abantu hano ngo ngiye kuvanga ibintu bitaza no gutinda umuntu wanjye kubyeditinga ababishoboye bazajya babishyiramo ni operation ni space yigeze gukorwa umuntu yitwa Godfather ejo nawe ngera ndasabye imbabazi ni byiza ari kuvuga ku mugabo wa ngwino ndebe biriya bintu yamuvugagaho nta handi yari yabikuye ni kuri ngwino ndebe na Sabe ngo ni umugabo ngo wananiranye abantu benshi bagiye babivugaho ngo ni umugabo ukubita umugore ngo ni umugabo ngo udashobotse ngo wamuciye inyuma ngo ni umugabo umva ibintu byose bavuze murabizi hazamo n'ibya kredi ibyo bintu twese turabizi ko bafite kredi ese birakwiye ko urugo rwawe abamoso kwe kumenya ko ufite kredi ngwino ndebe niwe ngiye ngo kwivugira ngwino ndebe njye bari abana badamu mbazi kera twarabyinanye n'abantu nakunze numvaga ko nsanze muri game nzumva nishimye ariko ntabwo ariko banyakiriye kandi aho batangiye kubinyerekera nigera menyaga ibyo bintu ariko sinashaka no kubivugaho narabegere nzabumvisha rimwe voice uyu munsi ntabwo ariyo ndi bubumvisheho ariko uyu munsi ndabaha ikimenyetso cy'ibyo ndi kuvuga ko ari ukuri noneho nibo bantu namenye biriya bintu bagahita batangira kunyereka ko ebantu igihe wabonaga batangiye gukora utuntu tw'udukundi bari kunyekezayo ndabegera ndababwira ni ibintu niba abana bibonye niba nta n'ikimenyetso mwikomereze ubuzima wubake urugo rwawe kandi nkabwira ko byagenda kose niba umugabo yaraguteye inda mutari abana nibyo bintu nabwiye ngo ino ndebe akemera akagushaka hari abantu benshi badashaka abantu uwo muntu ukwiye kumuha agaciro ukihana ubuzima mukazabugeranaho nk'abantu tutabeshyanye harimo hari videwo nyinshi nzagenda mbazanira ngo ino ndebe yajyaga agaragaza ko nubwo yigira nyoni nyinshi akigira umuntu w'umwana mwiza twebwe turi abasazi turavuga cyane turi twasaze ayiwe umusaza arasara akagwa ku ijambo umuntu akifata ibintu byose akabizambya mu rugo rwe ibaze ukabona ni umuntu video yajyaga zigaragaza nzabazanira utwo tuvideo muri videwo zisanzwe apana gufata ngo turi kodinga umuntu ngo yihishe ugasanga umuntu w'umugore arayifashe aravuga kwanza bose bafataga nk'abantu tutabeshyanye njye simbizi ukuntu umeze niba ari uko njyewe wabona wenda agenda arashatse ntabwo nangerega nashatse ndi mukuru cyane nashatse nzi ubwenge ariko sinashatse ndi mukuru kuko bari abana se bafite 27 ans ndabarusha itatu nanjye wa undi wuzuza itatu mbarusha izuzura ejo bundi kuri cumi ukoresha muzi kwa cumi na kumwe ntabwo mbaruta cyane ntabwo njye nashatse naragumiwe ku buryo ari njyewe nta n'ubwo ndi kwitaka wenda ngo urugo ngo rwanjye ngo ni rwiza ngo ibiki n'ibiki oya ntabwo naza ngo mbabwire ngo nta bantu batagirana ibibazo ariko ibibazo tugirana ni ibyo kuba tutaratandukana ni uko ari ibintu bikemuka kandi twanatandukanye byaba ari ibintu nyine byibuze byaba bigaragara ko umuntu yatandukanye n'undi ariko apana kujya gukomeza gukora ibintu uri guhima umuntu uri kumwereka uri kumusuzuguza mwabamwe uretse n'umugabo n'umuntu mwabyaranye ntukwiye kuza kumusuzugura ko aba yarakurebeye ubusa aba yara hari ibyo mwaba mwaragiranye si byo
njewe ngo ngufata gutya ngufata me time unkagenda nkabara nk'igiye ngo ahantu ngo ugafata ngo nk'icyumweru cyangwa isatu nkabara gisenyi uri wenyine ujya kuruka wenyine gute ko abantu namwe mutajya mureba ibintu namwirega mukumva ni byiza ko tuba turi kwigisha abadamu ibintu bibi umuhe mudamu uhita ushega nawe wenda ukunda ngo baha jo agahitaza akavuga ngo abajo twinzi rebe ngo harimo umudamu ngo umwana mwiza ngo arifata ngo akagira me time nk'abantu ni ukuri kw'imana mu ijuru niba ari abantu nakunze niba ariya bamama niba ari abantu nahaga ibiganiro nishimye niba ari abamama bakubara ntengushye niba ari abantu ntari kugirira ishyari niba ari abamama kuko gukorana nabo nabonaga views nabo bakorana nanjye bakabona views buriya abantu kubabura ntabwo ari ibintu byoroshye kuba narababuze bo wenda birusha kuko byari ibintu byoroshye I don't know ariko ibintu ndi kubabwira ntabwo ari ibintu byoroshye kuba narababuze ariko nanone aho kugira ngo umwana abantu nkabariya nababura aho kugira ngo ngire abantu nkabariya ndwara nkakora agisida ntibansure bakaba batazi iwanjye ubu ngubu umuntu wari uzi iwanjye ufite se none ikibazo ni uko bataje kukureba like I just wondering ikibazo ni uko bataje kukureba urwa ngo ufite ikibazo ko warwaye nibaza kukureba none se is that the reason why uri kuvuga ibyo byose ku rugo rwe ukavuga ko urugo rwe rwapfuye kubera we really atoka I just want to know your intention yawe nk'umu mama nk'umugore nawe washatse intention yawe ni iyihe ntabwo ispesi itinda kuko before going to bed I need to say this ntabwo intention yawe ni iyihe deja uri kuvuga ko ngo batigeze bagusura warwaye wakoze agisida ariko uraje aho urongera uvuga ngo urugo rwe rwazambye kubera we kamem nk'umuntu uri mariye rero you should know better ntago rwose I'm sorry njye ni n'ubwa mbere mubonye ahangaha muri YouTube ndabona hari ama YouTube benshi cyane ariko kamem my sister ibintu ukoze ntago nta n'ahantu murushije ahubwo nta hantu murushije nta muntu tujye dufatanya nta hantu umurushije se hehe ngo yaciye inyuma umugabo we ngo byose byasandaye kubera we ariko I think you had an issue with her you had an issue with her it's very sad ko ushaka gufata YouTube kamera ugashyiraho ukavuga urugo rw'abandi none ukabyisasiraho ngo ni umuryango nyarwanda no you should not do that katwa cyakora ngwino ndeba arahazi yahaje mbere tutaraza muri YouTube nabwo sinibuka ikintu cyari kimuze nabwo ni ukuhaca mpingazima nawe kugira ngo azi iwanjye arabizi ni igihe bari bakoresheje kamera ya mutuzo nyine yanjye nakoreshaga aza kuyaprotingira mu rugo kuko yari ari connection iwabo hari akanzenze byari bitarakunda ko bamushiriraho canard box byari bitarakunda si uko yari yaribuze ahubwo ni kwa kundi kuko amayinite yo kuri telefone aragora niyo mpamvu usanga abayoutube benshi bakunda kujya ahantu haba hari ama wifi rero nk'abantu tutabeshyanye mu bintu nde nta gihe kitari cyo gukosorwa aho kugira ngo wangirike garuka mu murongo basi ereka abanyarwanda ko hari ibyo wakoze bibe kubikosore reka nze mite njya kuri
ku ntego yanjye y'uyu munsi ku bintu nshaka kubibwirira ntaza kwizima mu magambo ndashaka kubabwira ku burwayi bwa Sabe nibyo koko Sabe ararwaye none se umuntu afite uburenganzira bwo kuvuga urwaye rwe ariko se koko ibintu arwaye abantu bamwe bajye bavuga agwaye indwara ikomeye cyane b'abantu bagira ibikabyo nyine gutya na gutya Sabe rwose Imana imworohereze ni ukuri pe ararwaye ariko biratangaje kuba ikintu arwaye yaragitewe no gucinya umugore dakose tani arakora ngewe ntago mbyumva vraiment nk'aba bantu ngewe ndibuka ubushize ribu ivuga ngo abantu ntago bemerewe kujya kwinjira mu buzima bw'abantu none wowe uraje uvuga uti ngo ari guca inyuma yaba inyuma y'umuntu ubwo buri afite ibimenyetso ariko se nibyo bimenyetso biyemewe ko ubivuga je ne sais pas c'est quite crazy sérieusement là c'est quite nuts natari umuntu wigiye kumanguma ariko akagutamaza nibyo koko urugo rw'abandi wararusenye urangira murishima umugore nawe rwose umupfapfa nawe arishima ariko aho Imana ibera Imana irabatamaje irabatamaza kandi disi cyiza cy'Imana ituma disi muntu abikora ku manywa kuko ntago mwaza kubwira nibaza ko Sabe atabwira umugabo ngo umugore ngo wenda uko wishimye umva nkubwire kankubwire uko wishimye ngo ko Imana yabatabaye ngo yabashyize hanze nuko nawe ubwawe umunsi umwe Imana izakugira ntukajye wishimira ko umuntu yaguye hasi cyangwa ko ngo yabaye exposed nkawe washatse urishimye ngo aho Imana ibera nziza ngo imushyize hanze kubere ko uwo utumvikanaga n'abarabajumene nawe rero uti Imana yabashyize hanze reka none nange mfate YouTube nshyireho atuko iyo video yawe nabonye ifite na views nyinshi ntukishimire kubona umuntu yaguye ha ngo yandagaye wenda nawe urabyishimiye ngo Imana ngo aho Imana ibera nziza ngo kuko ngo ikindi uravuze ngo rero ngo sabararuhaye ngo kubera kuguca inyuma y'umuntu ibyo bintu byose urangije uvaho ngo nuriya ngo yacinye mu mugabo we aha ni hatari atuka kazi ribu ifite akazi je vous dis ribu ifite akazi kenshi cyane ifite akazi kenshi cyane kuko ibi bintu I don't think it's unacceptable ni ibintu biandomajinga ntago bivuga yuko ushobora kukwinjira mu buzima bw'abantu komsa kandi barabivuze umuvugizi wa Libya yarabivuze ntabwo winjira mu buzima bw'umuntu komisa kugira ngo views zawe zigire ntabwo no ni gute kandi abantu uri kuvuga ni abantu par exemple la fille là uri kuvuga ni umukobwa uri kuvuga ntabwo ari umukobwa utazwi arazwi ni umujumele bari muri groupe de danse izwi ese kuki mutagenda mukavuga b'abantu batazwi kuki mutagenda nimuvuge mukavuga abantu bazwi why oya ibi ntago ari byo tubabwire bari bo tubabwire ibingibi niba byemewe ntago ari byo bwose kugenda dukomeza abantu binjira mu buzima bw'abantu ngo ni kubera ko bashaka ama views
It's not acceptable. It is not acceptable. Ibi bintu uri kuvuga ni c'est trop grave. C'est trop grave. Ça peut infecter beaucoup de familles. Antukuriya uriya mukobwa uriya muri amuje pa haye twandi ibira bintu nabibona bimyu bari kugenda bavuga muri famiye ye ayitabaze rwose barebe niba nta hantu nta cyabakoza parce que ce n'est pas bien parce que aba bantu bo muri YouTube bagomba kuba very creative bagashakisha ama content uko bakora andi ma content. There is so many ways kujya ku ma content. Bagiye bajya kuri YouTube bakareba andi ma content atandukanye. Kuki ushaka ama content mu buzima bw'undi muntu ukabwinjirana. Si ibyo byose se nyine. Ikibazo twari dufite n'uriya mugabo witwa truc. Hano muri iyi mihanda. Bakicarira ku buzima bw'umuntu akavuga ko ari normal ntago wait let's continue here aba yibaza ko wenda ari buze kumusanga wenda hari simbizi ko abantu baba babanye kuko ushize nababwiye ko umunsi sabagira wo kwirwa mu rugo ari ku cyumweru kandi nabwo ngisinga nge nta maganga najya nganira na Sabe nabimenye kubera umuntu nde kuyindi minsi nta kintu umugore yamubwira kugira ngo kubwira abantu yabagabo bari gutereta bageraho bakavuga n'ibintu bitari na ngombwa hari ibintu ntavuga kubwo kubaha arayisaba umugore wa Sabe ariko hari ibintu mba ndi kuvuga kubwo nago mbizi ariko jyewe umugore wa Sabe naramubonye ariko namubonye rimwe mbona umuntu mutuje nk'umusirimu kandi nari ikintu abaye nk'ikintu ari abantu bamurusha nicyo gitangaje tuwe ikintu baguje ubanza ritaye zijya kumera kimwe ukirirwa uzengurukana n'umugore w'abandi urabiswa kibana n'umugabo icyo gihe umugore wa Sabe yari atwite we yari yarabyaye igihe mvuga ya operation yari yarabyaye umwana w'uruhinja hari byinshi nzi ukajya kubona ukabona ngwino ndebe agiye Uganda umugabo waramwicayeho yari akazi kawe jtedi it was your job umugabo simbizi wenda hari igihe cyazagira wenda akavuga cyangwa se akazavukira mu buyobozi simbizi ariko ntabwo waba ufite umugore ngo ajye i Bugande nta mama wuriyo ngo inshuti tu ngo ajye gusura inshuti nta mugabo ushaka kubyera umugabo ari inganzo irenze keretse ari akazi ufite ari akazi biba byumvikana mugeze mubona se ngwino ndebe akora videwo ari i Bugande yari yajyanye se n'umugabo we basi kandi byarabizi ko yigeze kujya i Bugande icyo gihe twaranajyanye ngera ndi kumwe n'umugabo wanjye nari ndi kwivugira ku cyo arwaye nyine ibyo nari ndimo mbabwira umukuru ararwaye pe ariko yaravunitse cyane yasimbutse ahantu ndaza kuhabereka harehare yaravunitse ibaze aho babajije ibaze ahantu bigeze babaza ngwino ndebe ngo ni umugabo wawe what really ubwo ntabwo mbizi keretse niba Sabe yaradivorushije na Raisa ubwo nawe ukaba waradivorushije na France divorce kandi niyo divorce yawe yaba yarabaye ngwino nde ntabwo wajya gusenyera umugore mugenzi wawe tuvuga ko ndo umugabo yabaye mubi wo kabyara nase ugiye no kugira abandi mubi uri kwihumura uretse ko atanabaye mubi ntabwo njye ndi kumuvugira ko sinda namuzi umugabo wawe nta na nimero ye ngira mm-hmm.
uzamubaze niba muvugana eh ariko muravugana ko abantu bajya kumureba ku wa gatanu ariko nanone umuhungu ni ujya kumureba umukobwa nagaye ajya kumureba sinzi impamvu ugatanuwohereza y'umuhungu simbizi impamvu ubwo rero umva ukuntu byagenze mwa bantu kandi simbona we sindi bumva beshya ntabwo ndimo ndababeshya umugabo ngwino ndebe urabona ahantu uriya mukobwa aba uriya mukuru we aba witwa harya bamwita ndi urukunda kuvuga ngo kumavuta bamwita nde bajya ukuntu bamwita ahantu atuye mujya bajya bakora ikiganiro nanjye ubwanjye twakora ikiganiro niyo ibyo bintu byose byabereye noneho nawe ariko mana kabigasekwa nka keza noneho nawe cyo si bizi neza ariko nawe ngo aryamana nyiri inzu ngo wahana kodesha noneho yari yagiye igisenyi dore ko igisenyi hose niho bajya iyo basenye iyo bahukanye bose niho bajya kwa Louise mukuru wabo ku niho batanze gushaka nibuze iby'urushako niba umenye ibyo wenda bagiramo inama rimwe na rimwe senda akaba n'abagira n'inama bakaba bamuhana bamunanira nkazagaba yabo avugira kubera ko buriya wenda bamuha udufaranga simbizi ibyo ngibyo byo ariko njyewe bize muzi nk'umuntu nabonaga nyine udakunda ibintu nyine by'amanyanga ariko nyine agushaka kwibaza ko abantu batamugira inama abantu bavuka nari abantu bangahe bakabaye bamugira inama kimwe n'uko ubwo yabatanumva rero ngwino ndebe niho yamujyanye arinjira kuko umukobwa umva ntiyari ahari uriya mukobwa afite umwana umwe nawe ni mukuru yarigendeye hari umuntu wari famiye wabo wamutwaye hanze niwe wibana nyine umva rero ngwino ndebe ntabwo yari kumuzana mu gatenga kuko ni hasigaye atuye ntabwo kuva mbere ataratandukana n'umugabo ntabwo yajyaga abereka aho atuye yajyaga abereka se ariko ngo arabahabereka nyine mujya mubona igikuta cya oranje niba ari oranje niba ari iki naho kujya kuhaba si ikibazo rero umva ntabwo ari kuhamuzana kubera ko abantu baba babizi ko ariho aba yumvaga ko amakuru nta kibazo aramubajije ngo yutube ukoreraho ni iyihe niko amubajije ngo yutube ukoreraho ni iyihe ndaza kukoherereza link aravuze ngo ndaza kukohereza link ko uzabibona nakoze ikiganiro ko ni ikiganiro ndimo nkoraho kuko urumva n'umuntu ntabwo ugomba no kumuvuganira ko yagize ibyago kumuvuganira ko yagize ibyago kandi umwicayeho uvuga ko yaciye inyuma ariko mana we urumva nawe ubwawe I can just see your face girl like wuzuye a lot like you're not proud ibyo uri gukora nawe wuzuye no c'est pas vrai ariko ndetse ni iyihe yutube ufite aramukubajije ngo cyano yawe ni iyihe ayirebe hanyuma avuga ngo iki uvuga ngo ngo cyano yawe ni iyihe yanjye se ubu ndahita ngo se cyano yongera ngo ndahita utanye nkivuga ariko birababaje cyane si trop triste umundi mujournaliste yaje arakubaza akakubwira ati bonjour nkora kuri iki kinyamakuru mfite amakuru ibintu nk'ibyo ukiridentifiya ese n'abo bakozi wa mugani bakora mu mahopitali ni gute bavuga ko umunsi umuntu amuhamagaye akavuga ngo ushaka ama information y'umuntu ukayavuga eske se normal ngo umuntu yaguye uki uriruka uhamagara abantu b'abaganga niba ari health care whatever ngo uyu nguyu yaguye ngo yitwa nde nta soni ubajije umuntu ngo yitwa nde erezuma kuri uriya mukobwa uriya mudamu atabivuze kuko narimvye ni kuko nyakibeshya akavuga koko uwo mugore ko bazahita banamwirukana
ese ahubwo nama information ntago bemerewe kuvuga umuntu uri muri hôpital kuvuga ama information yose nkaho muziranye none arakubwira ati se YouTube ni yihufite uranze ngo na, ngo nayo ngo nzaba nkubwira ngo nzaza kukohereza kuri telefone birababaje frame birababaje daje nkoherereza link ngo naje yakubajije channel yawe ndi yihe utayivuze se bawe katwumva hahantu wavuze ko abana adashobora kuba atarabi ngo umugabo ngo nukagikora gukora ngibyo ngibyo ngo abana ngo umugabo atagira dute ko abana batabarabe ibyo ni fosana ntushobora kuvuga ibyo bintu kuzana abana niba mutarumvikanye hari ikintu entre vous ugashaka kumujya inyuma ngo umugore yaguciye inyuma ngo umugabo ukazanamo n'abana no way this is so wrong niba mutazi gukora ama content muzajye mureba how to create a content is very easy ariko nago mwaciye inyuma mukinjira mu buzima bw'abantu etant donné wowe w'umugore etant uri umukobwa uri marié you should know better nguraje nguri kuvugira umugabo yagutumye ngo ugiye no uvukira umugore kuki mwivanga mu bintu abantu umugabo n'umugore ntago winjira muri byabo ibyo ntago bibareba bashobora gushwana bagaterana n'amabuye umwe akajya hirya n'uwo agaca hirya nyuma yaho kongera bakagusubirana ariko wowe uraje byose ubishyize hanze ngo bigende bite ngo bavyu yawe ngo atangire ibyo rero nibyo numvise libi ivuga ngo no ibyo aho ngaho urakabije none ukabisasira inyuma rero ngo ni umuryango w'abanyarwanda ngo ntaguje kugukira ntago ari bo bashinze kuvugira umuryango w'abanyarwanda nongere mbigusubiriremo nanjye ndi umunyarwanda kazi iyo umugore uri kuvuga yaciye inyuma umugabo cyangwa umugabo agaciye inyuma ntago bishyira kuri YouTube ntago feri ya mbere ari YouTube wowe uri kugira ikibazo ngo ko ari kwishushanya se gute icyo tumuziho tuzi ko wa mukobwa abyina tuzi ko afite famiye tuzi ko akora vlogging ibibi byose se abishyira kuri YouTube ngo bigende bite bitumarira iki se twe tumukorera iki kuri YouTube biradutwara ibi biratumara iki YouTube ni therapy se niho I mean, you choose what you want to share. If you mean you look at go le linge sale, le linge sale, se lave entre famille. But if you want to be me sa mudikari. YouTube is a mudikari. If you're only beautiful, Moziza. Urangije uravuga ngo afite ngo impeta ngo impeta zose afite ngo nagari izo mugabo we ibaze ngo nizuri ya mugabo Donga kugira ngo umenye ko afite impeta nuko mwari muri kumwe abagore muri abana babi on est très méchante ura kugira ngo umenye ko yari afite impeta nuko mwari muri kumwe ariko ma chérie c'est quoi ça ubwo rero uraje urashaka kwereka ko ukunze ngo umugabo we cyane kurusha ngo ukunze ngo famiye ntabyo ukoze byose urabizambije ahubwo you are giving a jealousy vibe jealousy vibe birambabaza cyane kumva wowe uraje ubona ngo umuntu amuciye inyuma birakubabaje cyane kurusha umugabo we mbese birakubabaje cyane waramukoye se yagwa ngewe je suis sûr ko umugabo atanaguhamagaye ngo ugende ngo nowhere kuko abagabo ni abantu bari pride cyane n'umugore umuciye inyuma ntabwo bashaka no kubivuga ntabwo babivuga kuri YouTube ma chérie il faut pas nous mentir ici nta muntu wagutumye burara abantu nyine bagushutse nawe ubwawe kuko wari ufite n'ikibazo n'uriya mukobwa wawe nabivuze ahangaha ngo kuko ngo batagusuraga ya ntibagusuraga urarakara uravuga ngo bigiraga ibitangaza deja kugira commentaire ngo umuntu yigize igitangaza it gives envious vibe jealousy vibe
ibyo rero nkubwira iki umugore yacu inyuma umugabo umugabo agaca inyuma ibyo bintu ngewe numva yuko it is really not our business it is not my business it is not your business no ukarenga ukazamo n'abana bonga abana ukabizana kugira ngo for the only reason YouTube yawe igira abantu kuko nyuma yawe video ijya kurangira wavuze ngo abantu babe subscribe uha utangana nimero ngo abantu bakoreza amafaranga ni ibintu bibi cyane ni bibi cyane iyo ngeso bazagire c'est wrong ntago gufata kamera hara beaucoup de content nonge nakubwiye ntago ziya indi ngo pop the balloon that's a good content ibise tubyite gute tubyite ubunebwe njewe nabyita in the way ubunebwe ubunebwe ni ikirero nuko ufata umuntu afite content hariya cyangwa yabuziti bese bafata ha voilà nuko ufata wa mugani amatiku bakayagira content yes gossip ariko ya yindi iri damaging mu muri famiye y'abantu mutubabarire rib this mess yingi I'm going to tag rib just to they can check it out what's going on because ibyo bintu byo kuvuga ngo umuntu mugiranye ikibazo uraje urafunguye kamera uraje uvuge ibintu byose ngo uriya muntu yajyagamo utitaye kuri impact bigira ku muntu it is wrong wakoze rero namakosa ushyiramo n'abana be rero ibyo ni bibi cyane wabuza ma content koko hari ma content menshi wakora content zo guteka wakora content zo gutraveringa wakora content za makiyaje hari abakobwa beza benshi cyane njya mbona kuri YouTube very smart girls bakora ma content ritujye tubona hangaha benshi cyane mu Rwanda benshi cyane bakora ma content babandi bagenda bafite n'akazi bakatwereka ukuntu bambara neza bakatwereka ukuntu bateka bakatwereka ukuntu are you serious ama content n'ayandi ushaka kurimbura ubuzima career z'umuntu ikindi bara uriya mukobwa uri kuvuga ntabwo ari wa mukobwa nda no mukobwa she's a public figure we know her ngo yango ni uburenganzira bwo kuvuga wanabivuze ngo ribu ngo nta kibazo rwose ngo wanafira ibaze ibyo se gupfa bijemo bite ribu se yaje kugira no iraje nibibona ibyo bintu he is going to educate you because he's there to educate us and to draw a line ariko ibyo bintu rwose we are a very small community I think we should protect one another we are a small community especially when I'm trying to say in the media urumva ariko ibi bintu ndi kukubwira Clara ni woni ngi ngumena kugiye kumenya ibi bintu muri Côte d'Ivoire barabihagurukiye muri America ibintu byo kuba ngo ugiye kuvuga urabivuga ariko government nayo ikakureba umuntu agomba kumenya ma right ye ashobora ashaho no kukuregana kurika kugira ngo this is the only way uburenganzira bwo nongire mbisubiremo nkiko yabivuze wa report parole de rib yavuze ngo uburenganzira bwawe ntago bufite ko ugenda kwa gutuma uburenganzira bw'umuntu buhangayika kuko nk'ibintu uvuze by'abana bereka mbitumo by'abana be uwo mugabo we umushyizeho dute ngo agende akore DNA y'abana be se urumva si byo uri gukora atari bibi by'abana wabiretse ndi kubona ama views ari kuzamuka kabisa gori yawe washatse wayigejejeho rwose kuko today ibaze since yesterday views ziri 135 nabonye ku ma video yose nta nimwe wari wageraho ngaho reba rero kuvuga ngo the only way I can increase my views ni ukugena nkavuga ikintu kandi ku muntu wakoze izina
ntabwo bafata umuntu uwo ari we wese nk'umwarimu wenda utazwi. Oya, bibabwiye iki se? Aho nta n'umuntu wanakirikinga, who cares? Ariko baragenda bakareba abantu b'abastari, bakagenda bakareba abantu b'aba public figure, akaba ari bo batangira kuvuga. Kandi you know that is very damaging. Ibyo bintu rero, it is wrong. It is wrong. Ubwo uzajya ubikora nyine ate risk, ate risk, ukabikora nyine wigengesereye, uzi ko anytime, anytime umuntu ashobora kuguhamagara kuti ibi bintu wakoze baragukeneye ahangaha kugira ngo bakuvugishe. Awiwiwiwi. Shyira telefone. Murabyumvise? Birashoboka ko yaba abizi cyangwa atabizi, si byo? Kimwe muri ibyo. Ariko nibaza ko numvise ari umuntu utabeshya. Ntabwo yanakubwira rega ko yari ariho, nta burenganzira afite kukubwira ko uriya mugabo yari ari hariya. Nta burenganzira afite dutukwa. No, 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 nta burenganzira afite. Mw'abantu banjye mwe, iki ni cyo kintu Sabe yazize. Yavuye Rwampara, Rwampara ahita bamuha transfer yo kujya Nyarugenge. Ubwo nyuma ya Nyarugenge sinzi uko ubwo ahandi yaba yaragiye kwivuriza. Ibyo nzi ni ibya mbere, n'ibyo guhera mu nzu kugeza kuva bahere binjira kugeza basohoka, kuva agwa. Hari urumva na video irahari, umugore yari hanze arimo aramureberera, arimo yandika amubwira uko byifashe hanze. Iyo video muraza kuza kubyumvamo, ngino ndayamubaza ngo uyu ni umugabo wawe? Aho nyine ikintu utari proud yacyo wikiriza nyine ufite urwikekwe. Satani ni mubi. Nako ntabwo navuga ko ari uko, urumva niba uri kubona ibintu byabaye bwa mbere. Ariko wowe urashaka gukomeza, urumva maybe ko impamvu wenda yari gukomeza yashakaga ko amugura imodoka n'inzu, maybe ko imodoka yabonetse arashaka n'inzu. Ashaka n'inzu, kandi ibyo ngibyo mbere na mbere uri gusahura mutungo w'urugo rw'abandi, ikindi na rusenya. Biba bintu ngwino ndebe ukora usiko birutwa n'uko wabiko umuntu yabikora ari umukobwa. Ibi biraruta nubwo nabyo atari ibyo, ariko biraruta ko. Kandi ikintu gitangaje ni ukuntu ugaragara. Uyu mugani uvuga ngo rwubikangohe ni wo rwuburangeso, niba ariko babivuga, ubundi niwe wakabuciriye. Nkwinote niwe wakabuciriye. Ako ntabwo uri umwana mwiza, ntabwo uri umwana mwiza. Ariko uba ushaka kugaragara nk'umwana mwiza, urabirwanirira, urabivugikira kugira ngo nyine uhishe nyine wambare uruhu rw'intama. Kandi harya bavuga ko umuntu yambara uruhu, ariko nawe ntaguri shyashya kuzana ubuzima bwe bwose ahangaha ukavuga amadetaye ngo yambaraga amampeta, ukavuga n'ibindi uraza kuvuga ibindi, hari ibindi uraza kuvuga nyuma by'abana be. Ntabwo ari byiza, wowe aho uguteye ubwoba. Absolutely. Urumva uteye ubwo ibintu biba mu rugo rwo n'umugabo, ntago absolutely is not none of your business. Urumva nibyo mpamvu I did this space. It's none of your business. Ntago bagushinze kureba uca inyuma n'udaca inyuma umugabo. Let's seriously, sister, seriously, who gave you the job to do that? Kureba uca inyuma y'umugore no guca inyuma y'umugabo. Ariko nta na intention n'imwe ushaka ngo kugira ibyo kuvuga kwishyira inyuma umuryango w'abanyarwanda. Umuryango w'abanyarwanda babizana kuri YouTube se? Ese buriya basubiranye wowe se wagira ikimwaro? Ntabwo winjira mu by'umugabo n'umugore. Reka mbikubwire, wavuze ko ufite ngo imyaka 28, ngiye mfite hafi 42 ans. Je suis grande. Ntabyo winjiye. Iyo umubonye umugore n'umugabo bari hirya uca inyuma, ntabyo
niwe wenda ntubyinjiremo aho gutabigwamo ntubigwemo ikibazo rero n'ukuri mbona wibasiriye uriya mukobwa cyane uri gushaka kubigira kumugira ngo ni wowe ni wewe wabikoze wabikoze se what about you sister ntabwo ngewe bashyize ku isani bari ku ntebe y'ubucamanza kureba umugore waciye inyuma wundi cyangwa umugabo waciye inyuma wundi umugabo never ako kazi sera ako kazi kuki uri focus kureba ku rugo kuki uri focus kureba kuri uriya mukobwa urugo rwe kugira ngo umenye n'impeta ibaze ako kazi ariko ako kazi kwinjira mu rugo rw'umuntu ukareba intoki z'umukobwa w'abandi ngo izi impeta ntabwo arize ngo ni impeta ahubwo you are giving a jealousy vibe yagutwaye iki ngo nuko ataje kugusura ngo warwaye ibyo ntabwo ari byiza niba mwashwanye bibaho kutumvikana n'umu bibaho ariko kuvuga ngo uragiye ngo winjiye mu buzima bw'umuntu ngo urengure ngo aciye inyuma y'umugabo we ngo aciye inyuma no that is wrong that is none of your business it is none of your business wowe wicaye wumva yuko umeze neza ngo ngewe ngo umugabo ngo agize ngo ntago ngo murambiwe ngo nanjye nava muri urwo rugo ngo ariko ho kumuca inyuma great ni byiza for you ni byiza abandi se kuki ufite commentaire nyinshi cyane ku rugo rw'abandi why you do that that's a very sensitive subject ndakurahiye ndabikubwiye because I am I you know I know what it is my status is not ngawe you should know better nawe ntabwo uburenganzira ufite kwinjira mu buzima muri family life ya muntu ngo ibaze uzi amadetaye wavuze wa mugore we ngo binjiye mu cyumba ngo nubwo ngo bazavuga ko ntacyo bakoze ngo amavidewo nuko ufite n'amavidewo se ngo ufite amafoto ngo biruka biteye ubwoba tuka ça c'est incroyable ni level niba nakubwiye ko niba mutaba mufite content muzagende mwiye documenta mugende kuri YouTube kuri Google mu googling we need example of content ni nyinshi cyane hari abagore hariya bari slave muri Arabia Saudia nabyo zaba content ugatangira mateme diswa ukareba ukuntu ubigira hari ama content y'abana bashaka akazi hari ama content anything a lot of content ndi kubona wimakiye na neza wakora indi content how to put a great rouge à lèvres ku munwa that is another content of yours ariko itagiye kwibasira famille privée z'abandi ma chérie juste parce que utumvikana n'uwa mukobwa il faut pas exagérer n'ubu gome ça c'est méchant kandi ukataka umwana ya ukabwira umukobwa ufite something going on in their life kuko cette fille turamuzi ngiye tukanyonye ngome niyonye kumoneye wowe nari nzu bari aba twins il faut pas exagérer ntabwo ari byo wafashe kamera wumva yuko ufite droit zo kuvuga nanjye ndayifite absolutely I will tell you what you're doing is wrong ari kirura ngo ari kirura ntabwo natinya kubivuga ibi bintu gutinya sometimes is good rero ndakurahiye gutinya sometimes is good kuko utatinya ni bibi cyane ugomba gutinya sometimes hari ugutinya kwiza hari no gutinya kubi hari sometimes you have to have boundaries byose ntabwo wahurutura kubivuga bari uri kureba abantu bagushutse gusa
erega yivu kundi kukubona, you're not comfortable. You're not comfortable when you're talking about this. Because I'm seeing uri kureba abantu bakuri imbere, yeah, they're giving you cues to do. It's crazy. It's crazy. You don't do that. As I'm telling you, yeah, abantu bavuga yango rashaka kurengera abagore. Yes, I am. Yes. We have to absolutely try our best, you know, to protect one another. Why not? Why not? Surtout washatse urumu mama ntago rero wabwira ngo uragiye ufitanye ibaze n'umugabo wawe ugatangira ahubwo ukamushyira hanze ngo yagiye hanze ngo yagize ate I mean for real ngo bakogeze se bakogeze bande bakogeza se nange nibimba uri mu mbona muzanza nemuvuge muti dore nawe oya na nibande bazakuzana se I don't think nano muntu uzakuzana niwo wawubwe uzizana nta uzakuzana ibyo rero kugenda ubwira abantu ngo zajye bakwe uri kwivugira sha uri kwivugira urumva ukuntu uri kuvuga ngo nanjye ngo nimumbona ngo nagiye hanze ngo nimuzambwire ngo munzane imbere bakuzana imbere se ahangaha kuri YouTube turi judge and the jury kwivugira gusa Wajango muzanzane ngo nanje nicare ngo tuzakuzana iki nawe azakuzana ni wowe ubwa uzizanira kandi ntago bizaba kuko nawe urabizi ko atari byiza ntago ari byiza ubyiri gukora ese reka nkubwire I don't know your family but I don't if you have a friends if it is inshuti zawe abakobwa b'inshuti zawe bari umuntu wawe wenda je ne connais pas ta famille mukuru wawe wenda ariko di abantu wenda muri family I don't know just to suppose ukumva umuntu yagiye inyuma feri ya mbere nuko bashyira kuri YouTube feri ya mbere wowe ubwawe nuko wabikora ariko kukiri kubeshya ma chérie Clara pourquoi tu mens comme ça kubera iki kubera ngo YouTube views koko ngo wabuze another skill to do just to air your friends out like that kuko ukuntu uri kumuvuga She used to be your friend. Uri kuvuga ngo bazaga ku uploading ama video iwanyu. Kandi nguzi na ikintu njye wa always looking the devil is in the details. Ukuri kuvuga ngo ama biju ngo impeta nta nisoni koko ukagenda ukavuga umugore umukobwa ngo impeta afite ngo ni impeta z'abandi. Ikindi wavuze giteye ubwoba uravuga ngo abagabo banyu ngo nimubabwire ngo bitonde ngo kuko nguriya ngo azabandurura azabandu doko wamugize neza maraya wamugize maraya ntago ari ibyo ifo respecte ma chérie urumva ese ubundi wari kuvuga ngo yari afite ngo umwana wo hanze ngo umugabo ngo aramutwara kuki se yamutwaye nyine kuki yamutwaye Aha, wowe uravuga ngo rwose ngo urabona ngo yaramutwaye ngo beshi ngo simeshi ngo babikora. Ye, ntabwo ari benshi babikora kuko nyine buri uwo mugabo yaramukunze cyane. Ni uwa mbere se hari abagore rwose batwita bakagira amada, ya bakabatera amada. Nyuma yaho uwo muntu umuntu waho akamurongora. Officiellement bibaho rwose bibaho cyane. Fite ina mi wanje si ujya muteyinda arangije amurongo afite a few years later babye n'abana benshi amutetesha neza cyane bibaho none se ko iki kibazo se ni iki kibazo ni iki ikiye ni kibazo kuri kumva ngo yango bivuga iki rero ku mugabo umugabo aramukunda urumva umugabo aramukunda ni ubuhe burenganzira se wowe ufite kuza kujuja famiye z'abantu ngo uyu nguyu aci inyuma ngo uriya mugore aci inyuma umugabo aci inyuma ibyo bikurebaho iki wa mukobwa wa mudamu kuko nange uri umukobwa uri mudamu tubwiye kuri Marie concentre toi muri famiye yawe focus on your own family do not touch famiye z'abandi ikindi uri kuvuga abana be nta nisoni buriya niyo mpamvu nafunguye space njyewe narinjiye mu byanjye ndavuga ntabwo ushobora kufungura kuryama navuze kuko yavuze abana yavuze n'abana
urangana unkanga umuntu ukatangira ukamwataka ngo impeta yambara ngo nagarize ngo muhisha abagabo banyu ngo agiye kubayora urangiye ujya kuri ngo kujya kubana be ngo umugabo ngo yabona ko abana batarabe urumva atari ubugome ahubwo wowe ni ukukwitondera cyane YouTube yawe uretse ko wa mugani nabonye ari abantu bakunda je vais vous dire ni ikibazo cyane muri iyi societe turimo hari abantu buriya bakunda méchanceté abantu bakunda ubugome abantu bakunda gossip idafite ahantu igeza abantu bakunda médiocrité buriya rero arabona abantu buzuye bahita bajya kuri iriya buri iriya channel ye uretse ko nabonye abantu benshi bamukomeye amashyi babikunze nyine de gomana neza arahita buriya hari abantu bavuze ngo duzamure channel ye buriya nyine arahita abona fanbase ariko fanbase ingana nuko nyine atekereza urumva abantu rero bagaye ibyo bintu ntabwo baba fanbase ye ariko abantu bakunda kubona abandi bababara abantu bakunda abandi kugira ngo babasenye abantu bakunda abandi kugira ngo babateshe agaciro abantu bakunda gusenya abandi nongeye mbivuge uri kugenda wisasira ibintu bibiri impamvu navuze ni uko nabonye utangiye kuri video utangiye kwisasira ngo ndi kuvuga ngo ndi kuvugira ngo famiye ngo nyarwanda uzanyemo byanyu ngo bya advocacy nanone uri kuvugira famiye nyarwanda uyi ngi ni advocacy iyi ni advocacy y'abanyarwanda nakubwiye ko iyo umugore aci inyuma y'umugore iyo umugabo n'umugabo agaci inyuma ntabwo babizana hano kuri YouTube ntabwo ari kuri YouTube kwicara ku muntu misfortune cyangwa wenda ko yaci inyuma ntabwo ariko uri gushaka gusana na ikindi rero nkubwiye ushobora kubikora nabyo bishobora kuba content ukavuga uti bo katuvuga ibintu bya cheating in general that's good wabivuga ariko noneho no targeting umuntu umwe kuko ibyo wakoze witargetinze umuntu umwe utargetinga famiye ye ibyo bintu rero ababikorewe bafite uburenganzira bwo kujya kuri libu bakabaza what is this because birimo so much biteye isoni ibyo wavuze nibyo uri kuvuga ngo n'amavideo ufite kubera iki sarya ngo urwo ngo wowe ufite amavideo we kuko you made it sound like this wavuze ngo bagiye ngo mu cyumba ngo wenda ngo bazahakana ko batabikoze ngo ariko ngo n'amavideo umva ngo uyu munsi si uwabyo ibasi urangije video iyi video muraza kuyumva iyi ngiyi ari kuvuga YouTube aravuga ngo ubu rero ngo tugiye kubakorera ngo episode after episode after episode ibasi episode kwicara ku muntu w'abandi ngo nuko ngo yaciye inyuma y'umugabo we ngo cyangwa umugabo we wumva ibi byose nta nubwo njye kwibanda ngiye kuri sex imwe because the point is ni level ya mediocrité y'aba youtubers sibyo level ya mediocrité y'abantu ba social media some of them not all of them nongere mbabwire youtubers b'abanyarwanda ntabwo bose bakora kuri absolutely not hari abana beza cyane bo muri baba youtube baba vloga njya mbona beza cyane bavuga ibintu vraiment réel bavuga utuntu batwigisha kwimakiya kwambara bakatwereka aho bagiye gukora imisatsi I mean everything benshi cyane kuki mutakora nk'ibyo ukavisita ahantu uka nk'ibyo guteka sinakubwiye everything ariko kubaka izina ryawe kubaka YouTube content yawe kubuzima privately bw'umuntu that you do not have a right to do that you do not have a right ukazana n'abana ukitwaza ngo ufite amavideo ibyo bintu rero batubabarire baturebe niba ibyo bintu by'akajagari byo gutuma umuntu abaterorize nome vraiment quoi wagira ngo ba YouTube vous êtes venu terroriser les gens ici vous êtes venu terroriser ici les gens
umvishe mu detail ngo yego ngo twabonye ngo ari kwihisha ngo ari gukamba kamba egoma atuka icyo nyaje kuvuga ibi niba ari bari gutwika to God be the glory kabisa niba ari gutwika hopefully ni muri gutwika ariko nanone hari hano gutwika twayewewe niba ari reyere cyangwa atari reyere ariko in case just in case ibyo ngibyo it's a very navuga gute ni it's a very poor joke kuko numva mwareba ngewe mbyita n'ubunebwe and a little bit na akor kuko gira ngo ugende ubone ubuzima bw'umuntu abari kugira content it's very sad kuko ibaze nawe aja ko bigukorera ati nanye ngiye kureba weakness yawe cyangwa ngiye kureba ahantu wagize byose mbishyire uvete ni nuko mushaka nuko I think this is what you want murashaka kugira ngo byose ama dirty laundry zose muzishyire hanze gusumva bitabibaye jungle it doesn't work that way though abantu bababeshya ahangaha ngo yego ngo ufite uburenganzira no that is wrong ahangaha nababwiye muri Amerika nagushaka kuvuga ibintu utazi ko unashaka they can sue you uretse ko wamugani ibona ari byo muri kwitwaza I guess kuvuga ngo okay ngo nagufashe video uri gukora ibi wenda najya kundega I'm not defaming you na I'm not defaming you nta cyangwa nakoze okay nta kibazo ariko as long niba ari ibigiyemo ikareba neza igakora investigation ikareba koko if kuko ifet ikosa abari ikosa ariko just uko wakoze ikosa ntagari cyaha so bo rero I think nibo bari bien placé kuvuga ibi ni ikosa iyi ni ikosa ariko ntagari cyaha okay so I think now baba fite duty yo kuko ibi bintu ngiye mbona ko byangiza famiye cyane ahubwo aho kugira ngo bayisane niko ndi kubona uyu mukobwa ajemo nk'umu advocate wa family kandi ahubwo you are just uri ku destroying everything you're not advocate of nothing kugenda kwitara undi mugore ngo yagiye inyuma y'umugabo ahubwo uri kuvugira umugabo kandi umugabo nta n'icyo yanakubwiye nta ndwaye nagutumye I believe that ntabwo wigeze gutuma kuko abagabo uko mbazi n'abantu bari pride nta muntu wishimira kugenda kwashyira hasi ngo umugabo yaciye inyuma uretse ko njya mbibona ahanga uretse ko ariko na byose bari kugenda babigira sinumvise ngo kwa kundi ngo amatestimony abantu bagiye kuri YouTube ngo testimony yangere ngo ni iyingiyi ngo testimony iyo testimony yawe ikagenda ikangiza ubuzima bw'abandi you know no je vous dis ni ibintu bikomeye uyu mu sister wahagurutse ashaka kwetara ubuzima bw'abandi kandi ubona yuko bari